Kado. Yego boss. Bambwiye ko inka zanjye uri kuzicisha inzara. Oya, barakubeshya, ibyo ni amagambo. Aka kanya n'ubu tuvugana, ubu ngubu nagiye kwahira, ubu ndi mu murima ndi kwahira. Uzi ko ninsanga aribyo tuzaserera? Nta kibazo zifite, ntabwo nazicishije inzara. Inzara yenda ubwatsi bwenda kuzica, kuroza n'irindi. Naho ubundi boss, nta kibazo rwose. Ubu ndi no kwahira, wumve ngo maze kwahira imitwaro 2 yose. Uzi ngo ndi gukina nawe? Ejo bundi barabimbwiye, uretse n'inza kuzireba nzasiga nkwirukanye. Waye, ibyo bakubwira baragushuka, baragushuka, nta kibazo, zimeze neza. Wikomeza no kundira umwanya. Ahubwo Jya kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko mu mutwe.